rugero nanjye imana yankoresheje nta shinge na rugero nari ifite ariko imana igakora imirimo n'ibitangaza igakorana nanjye kuba yarakoranye nanjye rero nta kindi nuko narushijeho kuyegera nkarushaho kugenda nkumenikana nayo kuko iyo ufitanye kugiye kurangira mbona arakomeje mbona akomeje gusenga nanjye nkomeje gusenga kandi imana ikagenda inkoresha ibyo gutwari kuko njyewe nabonye imana y'ubuhanuzi nkiri umwana mutoya nago kuko imana yabonaga ko ari byo ari zo nzira zanjye imana yabonaga ko ari byo bizambera byisha kurushaho ndashimira imana rero ko hari ibyo yandinze byinshi byari byakomeretsezaga umutima wanjye hari kwese twagukurikira tukazaza tugarutse yenda twaraguze kuko nundi ndabona ubuzima ari hafi ya nabwo ubwo rero mwuwo mubabaro twakuriyemo ndashimira imana yuko imana yagiye ibana natwe imana ikadukuza ikatugirira neza ubwo umubyeyi wanjye bwo arimo bapanga kuvuga ngo bagiye kumwirukana nagize amarira menshi cyane nibwo narize cyane numva ndababaye cyane ndangije numva ijwi rirambwira ndikurira cyane rirambwira ngo ubu ngubu kuko numva ibyo ngibyo byaratangiye 2005 aribwo twari tumaze nk'amezi nk'arindwi aribwo tukimara kujya mu majyepfo ubwo birangiye mbwira mama ati natwe ukomeze kuturengera ukomeze kutugirira neza dusaba ike nk'abana b'abantu ariko ijambo ryawe rijya ribivuga neza ngo nibyo tutagusabye ubona tubikwiriye ujye ubasha kubiduha ndagushimiye rero Kristo komeza kudukomeza kandi ukomeze kutugirira neza Mwami Imana turaguhamagaye gukomeze kubana natwe turaguhamagaye Imana y'imbaraga nyinshi turaguhamagaye Imana ya Saduraka na Mishake na Bedenego turaguhamagaye Imana igibasha kwitamurura ku manywana n'ijoro nyemerera nyagora ku rero kugira ngo ntange ubuhamya suko ari uko hari ukundi kuntu byagenze ejo mundi nakoze amasengesho Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV Tuhuza shuti bakunze birembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye tubabwira ngo mukomeze kugira ubuzima bwuzuye kandi icyo mwavukiye kiruta cyane uko wavutse kandi imibereho yose wabamo ibihe waba urimo bikugoye bikuruhije ibyo byose ntabwo bishobora gukuraho umugambi w'Imana ndagira ngo rero komeze ubane natwe mu kiganiro tukwibutsa wowe uri hafi cyangwa kure gukora subscribe tunashimira kandi ababikoze ariko ntibanabikore gusabwa bakaba basangiza neza ibiganiro byacu bakabiha abandi kugira ngo ubutumwa bwiza bwamamare kandi ihumure twubaka mu batwumva naryo ryamamare ikindi twavugaga nuko tubibutsa kugomeza kubana natwe kubana kuri uyu muyoboro nkuko nyine bisanzwe ibitubaho si impamvu ibitubaho si bitwica ahubwo ni amasomo y'ubuzima atuma kandi dufashisha abandi ni experience y'isi mwisi tugomba kugira kandi tukayisangira kugira ngo dukomeze abasaga n'abari bananiwe imbere yacu turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane mubona ufite fresheri wambaye uturinete twiza ariko ufite amateka y'Imana ni umuhanuzi mwiza ni umuntu Imana ikoresha ibintu bikomeye ariko uyu munsi agiye kutuha ubuhamya bukomeye bwo mu nzira yaciyemo kandi n'iki Imana rwose ishobora kumuha iraza ku araza kukitubwira hanyuma turaza guha nimero ze niwifuza ko gusengera nawe aragusengere kandi Imana iraza kumukoresha kandi ndabizi ko biri bugere kure bizagera kure kandi Imana igenda imukoresha ibitangaza n'umuhanuzi nanjye nzi ufite nawe amavuta y'Imana kandi nyine ku irembo ryera hakunda kugera abantu bafite ubushobozi bafite icyo bakorana n'Imana mbere yuko twinjira muri iyi gahunda aho tumusanze ndagira ngo abanze abasuhuza abibwire hanyuma aze kudushyira imbere y'Imana mbere yuko dukomeza karibu ndabasuhuje mu izina rya Yesu abakurikiye Irembo TV amahoro y'Imana nabane namwe amazina yanjye ni Twase Angelique ndi umukobwa ushima Imana
nkunda Imana kuruta ibindi byose kandi nkakunda n'abantu bayo. Narindimo mbibwira rero nagira ngo mbasuhuze mu izina rya Yesu. Umugisha w'Imana n'ukomeze kubana natwe. Amen. Ndagira ngo nubundi mudushyire imbere y'Imana abakurikiye irembo ryera bose kugira ngo ubasengere Imana ndetse n'abazarikurikira bose, hanyuma uhita ukomeza gahunda utubwira icyo Imana yashyize ku mutima wawe. Karibu. Mwami Yesu, turagushimiye. Turagushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye kujya ubasha kutubera amaso mu buzima bwa buri munsi, tugushimiye kujya utwitaho aho tubona bikomeye ariko munyagora ku ngoma ukatugirira neza. Mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye, nuhabwe icyubahiro. Mwami Imana, turi imbere y'amaso yawe, Nyiringabimana turasenze ngo umugisha wawe ube ku bwoko bwawe, nyagora ku ngoma. Abakurikiye Irembo TV kubagirire neza, abari mu gihugu cy'u Rwanda bose bakurikiye Irembo TV kubagirire neza. Reka duhabwe umugisha nawe, Uwiteka Nyiringabo. Rero turagushimiye, turi imbere y'amaso yawe, turakubashye n'ukabura icyubahiro. Abasore n'abakobwa bakigushima, n'ukabura icyubahiro. Ababyeyi n'abapapa bakigushima, n'ukabura icyubahiro. Uwiteka Nyiringabimana, abana bato bakiguhimbaza, nushyirwe hejuru, nushyirwe hejuru Kristo. Bijya bigaragara ko ibintu byinshi bari byinshi, umuntu arwana intambara, ariko tujya dushima yuko umuntu kurwana ari ukwiwe, ariko kunesha kukaba ari ukw'Imana ihoraho. Turakubashye rero, komeza kudushyigikira, komeze kubana natwe mu kiganiro tugiye kugirana. Uwiteka Nyiringabo n'abakurikiye Irembo TV, Uwiteka Nyiringabo nyemerera nyagora ku ngoma, habeho guhumurizwa imitima yabo, habariho guhumurizwa nyagora ku ngoma, gusanirwa imitima yabo kugira ngo izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Himbazwa rero Kristo. Muririmbyi yarangije uzura umwuka araririmba ngo abiringiye abantu bajya babahemukira, barangiza bakabakoza isoni, ariko wowe twaje gusanga utajya ukoza isoni, twaje gusanga utajya uhemuka. Komeza kubana natwe rero, komeze kudushyigikira. Mana y'amahoro, Mana y'ubuntu n'ubugingo, ibashe kubana natwe, komeza kudushoboza no kuturengera, ni mu izina rya Yesu. Amen. Karibu rero tubwire icyo Imana ishyize ku mutima wawe. Karibu sana. Murakoze cyane. Mbere na mbere mbanje gushima Imana kari umukozi w'umuhanga. Ngiye kubabwira ku buhamya bwanjye, kuko nibyo byatumye ndushaho gukunda Imana no kuyikurikira cyane. Ubuhamya bwanjye ndumva buhera 2023, kuko niho numva ubuhamya bwanjye bwatangiye. Ubuhamya bwanjye burahera 2023, aho nabuze umubyeyi wa mbere, umbyara ariwe papa, ariko ntabwo byari byoroshye mu buzima. Ariko ndumva aho namenye ubwenge ari guhera 2008 niga mu wa mbere primaire, gukomeza kugeza 2014 aribwo narangije primaire njye kujya secondaire. Imana rero ndayishimiye ko ari umukozi w'umuhanga, igihe washa kurera ipfubye n'abapfakazi, ikabasha kubagirira neza, ikabasha kubana nabo aho umuntu abona nta nzira, Imana ikacisha inzira. Aho Imana ibona ibitagira ishusho yarangiza ikabiha ishusho. Ndumva guhera 2008 niho natangiye urugamba, kuko papa yasize ndi umwana mutonya, ni njye wari furi wacu. Unkurikira yari afite umwaka n'igice, umukurikira yari afite ukwezi, yenda n'ibyumweru nka bibiri. Nakuriye mu situation y'ubwo buzima aribwo natangiye. Ntabwo byari byoroshye, ntabwo byari binyoroheye, ariko ndashimira Imana yabanye nanjye. Ibyo byararangiye rero guhera 2009, nibwo ubuzima nabonaga ko ubwanjye nanjye ubwanjye ntarisobanukirwa, ntazi icyo ndi cyo. Mubyeyi wanjye nawe ntabwo byari bimworoheye kubwo ubuzima data yaradusizemo, ariko nubwo bitari byoroshye Imana yagize neza. Yes. Ubwo rero ndashimira Imana yabanye natwe kuva 2009, 2010, 2011 kugeza ubu tugeze 2020. Ndashimira Imana yabanye nanjye, nabashije kwiga nubwo bitari byoroshye, ariko Imana yagize neza. Narize ngira mu wa mbere secondaire, ndakomeza turakomeza ndayikora. Nasiziye mu ndayirangiza, kuko ndumva ndangije uyu mwaka ugiye gushira 2021, ariko ntabwo byari byoroshye mu buzima.
ndagira ngo rero ntangire kuhamya duko nagiye nkura nakuze ari nje mukuru mu rugo ibibazo byose byazaga mu rugo nje byahitiragaho barumuna banje nubwo bankurikiraga ntago bari bazi byari byo ubwo rero niga mu wa kabiri se mu wa kabiri primaire nibwo naje guhura n'uburwayi ndarwara cyane ndaremba nta buzima ntafite uwo mbwira ntafite amerekezo y'ubuzima ariko nari mfite abari kuzangirira kunkurikirana ariko ndagira ngo mbabwire ko iki Imana ishaka kuza gukuramo umukozi ibanza kugucisha mu ishuri narakomeje ubwo nari ndi mu bwo burwayi yego naritabaje abantu ntago begeze bamenya begeze bankurikirana ariko nshimiye Imana yabanye nanjye nubwo byari bikomeye nta buzima bwari buhari umubyeyi wanjye yacaga hirya no hino akabona ntago biri gukunda ariko amaboko y'Imana narayabonye ndashimira Imana rero ko yabanye nanjye ikanyiza ubwo burwayi nkakomeza nkiga ariko nabarumuna banjye bakiga ariko situation y'ubuzima ntago yari tworoheye twabonaga nta buzima nta shinge nta rugero twari dufite byari bigoye cyane mu buzima bwacu ndumva rero bibiri kane mbariho mera kuko nuko numva ntago twabaga hano biti kibungo ntago twabaga mu majyepfo kuko nge mvuka mu majyepfo ihuye za Gisagara ubwo nibwo twabaga mu nzu data yari yasizaguze ariko yarayiguze na mukuru we ubwo birangiye amaze gupfa aje aratubwira ati musohokere mu nzu ntago inzu ari iyanyu ubwo n'inzandiko bari barandikiranye arangije aravuga abwira abayobozi arababwira ati izi ni inzandiko mpimbano n'umudamu yanditse ubwo rero urumva byari ibintu bikomeye cyane kuba ubuze umutware ukaba utangiye gusohorwa no mu nzu kandi yari yarayiguriye byari ikibazo gikomeye cyane turagenda tujya gukodesha ahantu turangije tukajya dukomeza tugenda dukurikirana amakuru y'uko bimeze muri famiye yacu ubwo turakomeza turagenda ubwo ndumva 2004 yenda umwaka ugiye gusoza nibwo twavuye ikibungo twerekeza ihuye tujya iwacu Gisagara tumaze kumenya yuko hari ibintu biri kwangirika kuko twari twarasize twarahubatse batubwira ko hari ibintu biri kwangirika ubwo rero turavuga ati nimba ibintu biri kwangirika urumva ntago twaguma hano turi n'ubundi turi mu bukode reka dukomeze twagezeyo duhura n'ubuzima cyane bwa famiye ntago yageze itwitaho yatweretse ko ntacyo turi cyo dukomeza tugenda twumva amakuru bavuga ngo umubyeyi wanjye ngo niwe urakora inama yo kugira ngo bamwirukane ngo yenda badusigarane ya ubwo rero icyambabaje kurusha ibindi byose ni uko barimo bavuga ayo magambo kandi mbona nta kintu bari kudufasha ubwo rero ubuzima bwarakomeje mbona mbwira umubyeyi wanjye ndamubwira ati aho kugira ngo ugende wenyine twese twagukurikira tukazaza tugarutse yenda twaraguze kuko nundi ndabona ubuzima ari hafi ya nabwo ubwo rero mwuwo mubabaro twakuriyemo ndashimira Imana yuko Imana yagiye ibana natwe Imana ikadukuza ikatugirira neza ubwo umubyeyi wanjye bwo arimo bapanga kuvuga ngo bagiye kumwirukana nagize amarira menshi cyane nibwo narize cyane numva ndababaye cyane ndangije numva ijwi rirambwira ndikurira cyane rirambwira ngo humura ariko kubera ko ari ubwa mbere byari bimbayeho numva iryo jwi sinza hano riturutse ndagumye noneho nita numva afite ubushake bwo gusenga mbona ishusho ndi gusenga cyane mpfukamye ahantu mbona imbaraga zidasanzwe ku buzima bwanjye kandi nari umwana mutoya cyane ndangije ndavuga ati sibi ibintu bimbayeho ni ibiki ndangije mpamagara umubyeyi wanjye ndamubwira ati ngewe nubwo nari ndimo ndira mbitewe n'agahinda nari mfite numvise ijwi rimbwira ngo nimpumure ariko iryo jwi ntago numvise aho riturutse noneho birangiye maje kumva iryo jwi rimaze kumbwira uko nguko mbona ishusho y'ahantu mpfukamye ndi gusenga ariko nyine mbona ntago nzi ukuntu bimeze ubuhamya bwanjye burakomeza mama wanjye ntabwo yarakijijwe yari umugaturika ariko nyine ari gusenga nyine bisanzwe avuga ngo ndajya gusenga ku cyumweru nuko nyine numva nyine mbona ndi kumwe n'abantu benshi bari gusenga cyane bavuga Imana cyane
E numva ni ibihe bidasanzwe. Ubwo nibwo byarangiye mvuze ati ubu ngubu guhera ubu ngubu kuko numva ibyo ngibyo byaratangiye 2005 aribwo twari tumaze nk'amezi nk'arindwi aribwo tukimara kujya mu majyepfo. Ubwo birangiye mbwira mama ati ngiye rero ubu aho bigeze ubu ngiye gutangira gusenga. Ntangira senga ubwo ngubwo acyakora ikintu namushimiye ntago yajyaga avuga ati ntukajye gusenga ahubwo yarabikundaga cyane kandi yaranashyikiraga cyane Imana impa umugisha. Ubwo natangiye gusenga 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 gukomeza kandi na nisanda cyagumye ku Mana. Ubwo rero Imana yagomye inyagura cyane ikajya ima makuru menshi ikambwira ngo nzakugirira neza ikambwira ngo nzabana nawe. Ubwo nza kujya gusenga 2010 aribwo ntangiye guca ubwenge cyane mbwira Imana ati Mana nimbona unkujije ugakoza barumuna banjye mumuka komeza kumuhagararaho nihagira igikuba gicika nzagushima. Ubwo rero ntarakomeza ibyo byo gusenga ikintu nuhamya numva bwaba bwarankomerekije cyane mu buzima bwanjye nuko mu buzima bwanjye ntigeze nubwo umubyeyi wanjye numvise yapfuye ariko ikintu cyambabaje nuko ntigeze mushyingura. Kumushyingura suko nari mbuze ubushobozi bwo kuba namushyingura ahubwo ibintu byose biberaho kugira ngo umuntu yige Imana buri muntu wese mu ishuri abone azashobora. Yarapfuye mu famiye umuryango urashyingura suko yarabuze uburyo bwo kutubwira ko uruba umubyeyi wanyu yapfuye ahubwo sinzi ukuntu ni nk'Imana yashatse kugira ngo byibura nzabone ibihamya byo kuvuga ko hari iki Imana yakoze. Bara yarapfuye barashyingura barangije gushyingura bakurikira iyo barangije gukurikira iyo nibwo babwiye umuntu umwe muri bo uwo data wacu nibo mbabwira bari baraguze inzu na papa wanjye umbyara bamubwira ati genda ubabwire ko umubyeyi wabo yitabye Imana. Yaraje arabitubwira aratubwira ati twaranamushyinguye n'ikiriyo twaragikuye nimba ari ikintu cyambabaje mu buzima bwanjye ntuko nigeze menya urupfu rw'umubyeyi wanjye nimba ari ikintu cyambabaje nuko ntigeze numva ngo byagenze uko ahubwo nagiye mbyumva nk'amateka. Ubwo rero iki kintu cyarambabaje mu buzima bwanjye kiranye fegita bituma ndushaho kumva ko mu mutima wanjye ntameze neza ariko ndashimira Imana ko Imana igibasha gutanga imbabazi ndumva narababariye abantu kandi ndumva nanjye narabohotse kubera ko kurushaho kugenda kwegera umuntu yegera Imana niko kwiza. Ndashimira Imana rero uko byagiye bigenda uko nguko nago twagiye tubana neza na famiye yanjye ariko ndashimira Imana ko igitanga umuryango kandi igatanga famiye yarangiza igatanga n'ubuzima umuntu akabaho. Narakomeje kumeza senga 2015 nibwo Imana yampaye isezerano imbwira ati mwana wanjye dore urasenga kandi nta irangije irambwira ngo kura amaso ku bantu. Irambwira ati nabo wari wiringiye bakureho amaso ahubwo umpanga amaso njyewe ubwanjye. Ndangije nakuze mfite umubabaro mwinshi nize mfite umumaro mwinshi ntago najyaga nisanzura cyane nahoraga numva muri jyewe nigunze. Ariko 2015 ijya kurangira aribwo nari ngiye mu wa mbere segonderi nagiye mu iyerekwa ndi gusenga cyane Imana inyereka ndi guseka nanjye nk'abandi bose ariko kuko ntago nigeze seka mu buzima bwanjye. Noneho Imana irambwira ati ubu ngubu nguhaye guseka nguhaye kwishima ngiye kuguha umuryango imbwira ibintu byinshi. Si uko nari mfite umuryango munini kandi ukomeye kandi umuryango unakaze cyane ariko numvaga kuba naba nkufite nta kintu bimariye bitewe na situation y'ubuzima nari ndimo. Ubwo rero Imana irangije injyana mwiyereko irambwira ngo ngiye kuguha umuryango ngiye kuguha guseka kandi ngiye kuguha kwishima nubwo utigeze ubigira mu buzima bwawe. Mbwira Imana ndaseka cyane nari ndi mu mayerekwa ndaseka cyane mbwira Imana nti nanjye nzabirebesha amaso. Ubwo 2016 nibwo nagiye Imana yambwiye ati ngiye kuguha ikimenyetso cy'uko nzagusetsa. Ndangije njya kumva numva telefone iramamagaye irambwira ngo umubyeyi wawe yabatijwe uyu munsi yakiye umubatizo. Kuko numvaga ari ibintu bidashoboka kuko nawe bitewe na situation y'ubuzima yari arimo nabonaga ari umuntu utazakizwa nabonaga ari umuntu
mbese sinabonaga ukuntu mbigenekerereza. Narifite agahinda kenshi, naravuga ati kuba narabuze umubyeyi wanjye nkakuriramo ubu buzima, n'umubyeyi wanjye nawe nkambona yaranze gukizwa, nkambona ari kwikora ibindi bintu, ubu Mana urabona ubu buzima nzabushobora. Ngiye kumva numva igitangaza cy'Imana kirakoretse, mvuye ku ishuri nimugora mva telefone irahamagaye irambwira, kuko ntago nigaga hafi yo mu rugo, nigaga ntaha kwa Masenge. Ubwo barambwira ngo mama wawe yabatijwe uyu munsi, yacyuye umubatizo. Numva nezererewe Imana, numva Imana itangiye kumpa ikimenyetso cy'uko Imana hari kigiye gukora. Byarakomeje 2017 arambwira ati ubu ngubu nkomeje gusenga cyane, irangije arambwira ngo ubu ngubu ngiye kuba n'umudiyakoni. Numva nyine ni ibintu bishimishije cyane, numva ni ibintu bishimishije, numva ni ibintu bidasanzwe, kuko nabonaga bitazakunda bitewe n'uko yavugaga ati n'ubundi umuryango uraserereza, abaturanyi bakaserereza, ibintu byinshi cyane, akambwira uburyo kinyine abona ari ibintu bigoye cyane. Ndangije ndambwira turabizi situation y'ubuzima twaciyemo, ntago ubwo buzima wazaba guma, ahubwo reka twegere Imana, kuko Imana ibi byose bikoze izimpamvu. Ndashimira Imana rero, byarakomeje 2017 igiye kurangira, mbona arakomeje, mbona akomeje gusenga, nanjye nkomeje gusenga, kandi Imana ikagenda inkoresha iby'ubutwari, kuko njyewe nabonye Imana y'ubuhanuzi nkiri umwana mutoya. Ntago kuko Imana yabonaga ko ari zo nzira zanjye, Imana yabonaga ko ari byo bizambera byisha kurushaho. Ndashimira Imana rero ko hari ibyo yandinze byinshi byari byakomeretsezaga umutima wanjye, hari byinshi nagiye ncamo, ariko ndashimira Imana ko Imana agiye ibindindiramo. Imana yandinze guseba, Imana indinda gutakaza ibihe byanjye. Imana nanone ikintu nyishimira nuko yandinze kwica CV y'Imana. Ubwo rero ibyo ndagira ngo mbwire abantu badukurikiye, mbambwire ko nta hantu Imana itakura umuntu, kandi nagira ngo mbabwire yuko Imana aho ubona na nzira, Imana ifite inzira ibihumbi nyuzamo itugirira neza. Ubwo rero kugira ngo ntange ubuhamya, si uko ari uko hari ukundi kuntu byagenze. Ejo bundi nakoze amasengesho, njya kumva numva ijwi rirambwiye ngo ngariko ku byo nagukoreye, ku byo nakurinze, ubu ntacyo wabwira abantu. Ndangije numva tsinzwe n'urubanza, ndavuga ati Imana yankuye 2023 kanje ikanjyana ikakomeza igakomeza ikageza 2022 yarandinze, nta gikuba cyari bwacike kandi bitari binyoroheye, ubu nta kintu koko navuga. Numva tsinzwe n'urubanza cyane. Numva mbwiye Imana nta mu mutima wanjye, ndabwira ati Imana unyize untunganye, kuko hari byinshi yari yarankoreye nari ntiyarigeze mvuga ubwanjye ku giti cyanjye. Ubwo rero ndagira ngo mbwire abadukurikiye, mbabwire mbahumuriza, mbabwira yuko Imana ari umukozi w'umuhanga, mbabwira ko Imana ijya ibasha kurinda ipfubye n'abapfakazi, mbabwira ko Imana ijya ibasha kurinda abantu bayegereye kurushaho, mbabwira ko Imana ari Imana ijya ibasha gukora ibyumutwebwe tutatekereza mu buzima bwacu. Kuko ubwanjye naratekerezaga nkavuga ati ndabona njye ntazaba umuntu ngo nkure, numve ko nanjye ndi umuntu, numve ko nifitiye icyizere, numvaga ko bitazakunda, nabonaga ko bitazashoboka, nabonaga ko bitazakunda pe. Ariko Imana ijya ibasha gukora ibyo twebwe tudatekereza, kuko Imana yo hari akantu kajya kafasha, kajya kavuga ngo Imana uko ibigennye birusha imbaraga uko tubitekereza, ahubwo twiga kuramya ubushake bw'Imana mu gihe dutegereje gukora kwayo. Ndagira ngo mbwire abadukurikiye, baba bari hanze, abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari mu Bushinwa, abari mu Bwongereza, mu bihugu bigiye bitandukanye, nagira ngo mbabwire ko Imana ari Imana ishoboye byose. Nagira ngo mbabwire ko Imana ari Imana ishoboye byose, ari umukozi w'umuhanga, kandi nagira ngo mbabwire yuko Imana ijya ibasha gukoresha abadafite shinge na rugero. Nanjye Imana yankoresheje nta shinge na rugero nari ifite, ariko Imana igakora imirimo n'ibitangaza, igakorana nanjye. Kuba yarakoranye nanjye rero nta kindi, nuko narushijeho kuyegera, nkarushaho kugenda nkomenikana nayo. Kuko iyo ufitanye konegisiyo n'Imana ibintu byose birakunda, kuko ndumva iyo naza kugirana konegisiyo n'Imana hari byinshi mba naragiyemo bidafite umumaro.
ariko ndashima Imana ko yabindinze ahubwo ikarushaho kunyegera kugira ngo igirusheho kumumuriza. Mu buhamya bwanjye rero ngiye gutanga ubuhamya bwa 2015 kuko nibwo buhamya numva bwankomerekeje kurenze nibwo buhamya numva bwatumye ndushaho gukunda Imana cyane. Ubuhamya bwa 2015 nibwo umubyeyi wanjye yari muri famiye arangije ajya ngo guhinga ahantu bibi bintu bikomeye cyane. Hari data wacu arangije amusanga aho yari ari guhinga ashaka kuhamukubitira. Ubwo rero icyo gihe ntago nari nagiye ku ishuri nje numva ni ibintu byakomeye cyane ngiye kumva numva ngo bashoye ibintu by'urubanza. Ubwo urubanza bararushora turangije turavuga ati se niko barimo bavuga ngo ntiduhinge kandi ko babona amasambu atagabanyije barabona ubuzima tuzabukura. Ubwo rero birangiye ndarira cyane sanga umubyeyi wanjye yababaye. Ubwo birangije urubanza bararukora, urubanza rurakura ruva mu kagari ruva mu mudugudu ruva mu kagari ruvuye mu kagari no mu karere ruharenga rujya mu rukiko kuko numva kera hari abagaho urukiko. Urubanza yaruburanye 2015 ndumva 2016 ariho urubanza babasomeye aribwo Imana yahitaga ihereza umubyeyi wanjye ubwishingizi biciye mu bayobozi aravuga ati aba bana ugomba kubishingira ukababaho kuko nimba umubyeyi wabo atahari wowe ugomba kuba uhari kuko niwe ugomba kubarera. Ndashimira Imana rero ko yabanye natwe ikatugirira neza igakuza bari umuntu abanjye nabo bakabari inyuma yanjye bakaba bari mu mashuri kuko twumvaga ko kwiga birangiye twumvaga ko tutazigera twiga ariko ndashimira Imana ko yatugiriye neza tukaba dukomeje kwiga. Ubwo rero ndashimira Imana 2015 aho byarangiye twarakomeje ubwo twabonaga na nzira ubwo twabonaga ari ibintu bikomeye ariko turashimira Imana ko igibasha gutanga inzira aho umuntu atayikeka. Ndashimira Imana ko hari icyo yakoze yakomeje kuturinda kandi kugeza na n'ubu ikaba kiturinze. Ibyo navugaga rero nabwiraga abadukurikiye ku Irembo TV mbabwira ngo bahumure Imana ni rurema Imana ishoboye byose Imana nakitakora iyo umuntu yayiringiye igibasha gukora ibyo umuntu atatekereza. Dukomeje rero ndumva 2019 aribwo noneho ngiye aribwo hariho ngiye gusoreza ubuhamya bwanjye 2019 ndashimira Imana kuko hari ikintu Imana yankoreye. Imana hari ikintu yankoreye ngeze mu mwaka wa 5 secondaire hari ibintu Imana yankoreye numva nange ubwanjye binkoze ku mutima numva biranejeje cyane. Imana nari nagiye gusenga irangije irambwira ngo mwana wanjye warankoreye cyane niyo mpamvu nanjye ngiye kukwitaho. Ariko icyo gihe yabimbwiye numva afite umubabaro mwinshi mbwira Imana atari ko mana kubizi ubu situasiyo y'ubuzima nanyuzemo urabona ubu buzima bizagenda gute. Ndashimira Imana rero ko aribwo nari ngiye aribwo nari 2020 aribwo nari ngiye mu wa 6 secondaire nibwo COVID yahisiza cyane nibwo nabonye amaboko y'Imana. Ndashimira Imana rero ko yagize neza nageze mu wa 6 secondaire aribwo nabonaga mama afite ikibazo cy'uburwayi bukomeye cyane mbona ntacyo ufite cyo gukora arangije ararwara cyane mbura epfo na ruguru no ku ishuri mbona nyine ni ibintu bikomeye cyane noneho bitabizeramo na COVID. Ariko ndashimira Imana ko nasenze Imana mbwira Imana ati se mana kuzi kare umubyeyi sigaranye ubu nawe agiye kuva mu mubiri bigiye kumera gute bigiye kugenda gute. Senga mbwira Imana afite amarira menshi cyane n'agahinda keshi mbwira Imana ati mana nimba nukijije umubyeyi wanjye nzagushimira. Ubwo rero byararangiye aribwo twikubise muri 2020 mbona umubyeyi wanjye Imana ikoze igitangaza mbona umubyeyi wanjye abaye muzima. Ubwo abantu bari batangiye kuvuga amagambo menshi bavuga ati noneho bari abana bagiye kwerekeza bigiye kugenda gute ndashimira Imana ko hari icyo yakoze umubyeyi wanjye arongera arakira aba muzima Imana inkorera igitangaza nanjye njya mu wa 6 ndiga ndarangiza secondaire ndayisoza. Shima Imana rero ko hari icyo yakoze ku buzima kandi ari n'ikindi yiteguye gukora Imana ibaho umugisha. Ngiye gusoza senga Imana kugira ngo abadukurikiye Irembo TV
bakomeze kugubwa neza kandi amahoro y'Imana akomeze kubana nabo. Mana turagushimiye, turagushimiye kuri umukozi w'umuhanga, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye kwa tugiriye neza, ndagushimiye kwa abanye nanjye mu buzima bwose nagiye ntambukamo, ndagushimiye ko wagiye unyirira neza ubwo nabonaga bitazakunda, ariko wowe waruzi impamvu, waruzi kuzabikora, waruzi kuzabigena. Ndagushimiye ko wangiriye neza. Uwiteka Nyiringabo, ndasenze kugira ngo murengeze ubugingo abari badukurikiye nabo. Uwumva ko nahana Imana yamukura nawe umugirire neza, yongere kumva ihumure, yongere kumva ashubijwemo intege mu buzima, yongere kumva ashubijwemo intege mu bugingo, wongere kumugirira neza. Mbaraga z'ijuru zibane n'abantu bose, mbaraga z'ijuru zibane n'abadukurikiye bose. Nyisina rya Yesu Kristo, turahamagara Imana ishoboye byose, turahamagara Imana umwuka wera. Nyisina rya Yesu Kristo, Kristo mwiza, turi imbere y'amaso yawe, turagushimiye ko wakoze iby'imbaraga, turagushimiye ko watuneshereje, turagushimiye Mwami Imana ko wabanye nanjye mu buzima bwagiye butambuka, aho nabonaga na buzima. Mwami Imana urangije utanga ubuzima, ndagushimiye kujya utanga ubuzima bufatika. Nyisina rya Yesu Kristo, ndaguhamagaye Kristo mwiza, imbaraga z'ijuru zururuke, burinzi bwabo bari bwo bukomeza kubana natwe. Senge abari mu mahanga, abari mu Bushinwa, abari mu Bwongereza, Uwiteka Nyiringabo abari muri Amerika, abadukurikiye bose, nyemerera ubagirire neza, nyemerera ubambike imbaraga, nyemerera igitinyiro cyawe kibabeho. Nyisina rya Yesu Kristo, ndasenze mamagara Imana y'imbaraga nyinshi. Nyisina rya Yesu Kristo, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana nyagora ku ngoma, ikora imirimo n'ibitangaza, uri Imana igibasha kutugirira neza, uri Imana igibasha kutwitaho aho tutabona bidakunda. Wowe ubasha gukora imirimo n'ibitangaza bikamenyekana, ubasha gukora imirimo n'ibitangaza nyagora ku ngoma. Uwiteka Nyiringabo, ndagushimiye, ndakubashye, ndakunezerewe. Komeza kubana natwe Jesus. Jehova we ni wowe urera na wundi uhwanye nawe, hori we nuhimbaswe. Kristo mwisa, uri Imana ikomeye, uri Imana y'imbaraga nyinshi, uri Imana y'amahoro. Nyizina rya Yesu Kristo, ndagushimiye kujya ubasha gutanga ubuzima, ndagushimiye kujya ubasha kwigaragaza bikamenyekana. Kristo mwisa, ndakubashye. Nuhimbaswe, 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 nukabura icyubahiro. Uwiteka Nyiringabo, tukiguhimbaza. Nukabura icyubahiro, Uwiteka Nyiringabo, murengeze ubugingo, ubwoko bwawe bukikuvuga. Rekurengere nyagora kungo mu bwoko bwawe, rekurengere abashumba, rekurengere abapasiteri, rekurengere nyagora kungo mu bakozi bawe bari kukuvuga muri uru Rwanda, rekurengere abakozi bawe bari kukuvugira hanze y'ibihugu, rekurengere abakozi bawe bari kukuvugira nyagora ku ngoma bavuga imirimo n'ibitangaza. Bana natwe rero, Kristo mwiza, komeze kutugirira neza kandi ukomeze kudushoboza, komeze kubana natwe muri byose, komeze kudushyigikira muri byose. Ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye niseye. Amahoro y'Imana nakomeze kubana n'abantu bawe. Hataki bene chasse jiri bene nawa taki wabosha. Mami Imana nyemerera, Kristo mwiza, mbaraga ya mahumuro, Imana ishoboye byose, ibane natwe, burinzi bwawe. Kristo mwiza, weresa kutugirira neza, komeza kubana natwe. Hataki bene chasse mini bene wa hatayi bene wa hataki bene wa mini bene chasse mini wayabo. Ndagushimiye ko hari ibyo ugiye kurema, ndagushimiye ko hari imitima y'ubwoko bwawe ugiye guhumuriza, ndagushimiye ko hari ibitangaza ugiye gukorera ubwoko bwawe. Haba badukurikiye bari hanze, reka nyagora kungoma amahoro yawe abane nabo, reka ubasohoreze nyagora kungoma imirimo n'ibitangaza kuri be. Uwiteka Nyiringabo, ibyo bavuze ku buzima bwabo reka ubisohoze, reka ibyo wibwira kuba ni byiza ntabwo ari bibi, reka ubasohoresheje nyagora kungoma imbaraga zawe, ubagirire neza. Mwuka wera nubabeho, burinzi bwawe nibubaho, amahoro yawe nababeho, imbaraga z'ijuru zibane nabo. Mbasaba imbaraga zidasanzwe, mbasaba imbaraga zo mu gihugu cyo mu ijuru. Kristo, komeza kubashoboza kandi natwe ukomeze kuturengera, komeze kutugirira neza, dusaba icye nk'abana b'abantu. Ariko ijambo ryawe rijya rivuga neza ngo nibyo tutagusabye ubona tubikwiriye, ujye ubasha kubiduha. Ndagushimiye rero Kristo, komeza kudukomeza kandi ukomeze kutugirira neza.
Mwami Imana turaguhamagaye gukomeze kubana natwe. Turaguhamagaye Imana y'imbaraga nyinshi. Turaguhamagaye Imana ya Saduraka na Mishake na Bedenego. Turaguhamagaye Imana igibasha kwitamurura ku manywa n'ijoro. Nyemerera nyagora ku ngoma. Utugirire neza. Utwambike imbaraga. Burinzi bwawe butubeho kugira ngo izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Komeza kudushoboza no kuturengera. Ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, urakoze. Amen.